twiteguye neza, tumeze neza, umwuka muri ekipe tumeze neza nta kibazo. Turi tayari. Eh, na avantage kuba twarabashije kubamenya nubwo njye ntango nize namenya ko ndi muri ekipe hanze. Eh, ariko bagenzi banjye ko basobanure ni byiza kuba tuhaze urumva gukinira ahantu zi n'ibintu byiza. Tajya ko twitwaye neza nubwo no munsi ukomeye kuba ko ama ekipe yose nibwo bagomba gushaka kaje bagomba gushaka jese. Dufite abakinnyi bashoboye etape y'uno munsi nka Munyaneza Didier. No munsi ino etape yashobora kuba yayitsinda, dutegereje rero ko no munsi turashaka umusaruro mwiza, tutegereje ko tubona umusaruro mwiza.